Unzi umwana w'umufande waza kwimuka, sinabimenya ko bimutse, n'ubu naramubuze. Ni amateka nayo ahantu yanyuze, ariko mukunda atankunda, nicyo kibazo. Ni kwa kuba wipima. Waramukunze yamubwira cyangwa wamukunze Yigaga nyine mu kandi Kigali, yiga kuri mfunyungu? Primaire yo mu Gatsata. Ugeze ubimubwira? Nkazajya nicara nkamutegereza. Arakera muri primaire. Kumureba gusa, Nicara, kumutegereza. nkicara bikanryohera, umwana w'inzobe atashye mu modoka ya gikumwe ya papa we. Ewana, nsa nabi, legend, mvuye gutsinda nk'ibitego nka 17 kuri primaire. Narinze amasaha batahira, nkamureba ataha, nkabana wa mukobwa turakundana mu mutima. Ibaze ko Akankunda. atanakuzi. Wipanze akazi. Nipanze akazi. Icyambabaje, barimutse ndamubura. Wasanga ari umugore wa Nabyutse rimwe Wasanga ari umugore wa nsanga fande. ntibahari. Umunsi umwe mukazahura Agakobwa ukamuzana ibintu bya Papa yavugaga rege. ikigande cyane, nicyo kintu nibuka. Ati buriya bugambo wivugisha ashaka umugore wanjye. Kera noneho fande agitwara pistori ku mukandara mu 2000. Uwo mupapa ubwo azambwira umwana we ko nigeze kumukunda niba ataramushyingira. Yego, ubwo rero niyo twavuga. Samiri, nizere ko azaba yagiye kureba bashiki bacu. Akunda volley y'abagore cyane cyane Oya, rwose. akunda abagore muri cyane rusange. Cyane. Niyo muganiriye umupira w'abagore, nabwo nahoze mbikubwira nijoro, nabwo ubona ko Samiri rwose biba Tujya kurekura byamuryoheye. za ndani, Samiri agahita arekuramo. Samira imbere yo ero gutangira y'abagore Magic agahita avuga Lineup. abasitari nk'icumi. Arakubwira ati ndakubwira Champions League y'abagore. Abana komeza yikundira abagore Samiri. Samiri niwe numviyeho ko hari ibintu ajya atangaza kuri TikTok. Niwe numviye ko umugore wa girlfriend wa Victor Gyökeres Batandukanye. yitwa Ines. Niwe numviye ko batandukanye. Twabivugaga nimugoroba muri Twabihereyeho Magic nijoro. Lineup, byatugoye cyane. Twavugaga izina rye Tuvuga rya ati kabiri. rero uyu muhungu atandukanye na Ines. Kuri radiyo umuyobozi wayo wa Ines muvuga. Girlfriend wa Victor Gyökeres, umwataka wa Sporting, yitwa Ines. Sinigeze kukubwira.